Njye nakubabara, nibakujyane mu nzu ubanze uruhuke, uhindure, urye, ibintu byose ubikore, ubundi njye ndaza kuvugana nawe. Twaciye muri byinshi. Nduhuka, nta kintu nduhuka, nabanje kuvugana na mama. Ese kuvuganira hano hanze tugende? Si iwacu, turajya kuvuganira ari handi, urusha tujye kuvugana mu muhanda. Si bote noneho. Ubwo nabo nabishyuza. Uyu munsi nta muntu winjira hano, abashaka bose bazaze ejo. Reka tujye mu nzu, mama urabizi ko atajya avuga gake. Namubwiye ngo nimubanze mumvane mu mazi, ugende umuhe amazi akaraba, umuhe ibiryo byahaguruka. Abanje kunyumva mama, ngwino tugende, nibwo ari buhaguruke. Tugende pe, reka gutuma isi twota hano hanze. Ariko se mwagiye mu nzu nk'abavandimwe, mukaza mukaganira, mukarya, mukanywa. Nanahaguruka mama, njye nta muntu nshaka kuvugana nawe, ndashaka kuvugana nawe wowe niwe mama wanjye. Ndajya mu nzu njye kureba nde, njye kureba ibikuta, njye ndashaka kuvugana nawe, sibyo? Ntabwo nta handi hantu najya, niyo mpamvu naje nje kuvugana nawe. Nta handi hantu nshaka kujya ntavuganye nawe. Nimba udashaka kuvugana nanjye, njyewe umbwire nsubire mu muhanda, ngende njye kwigaragurira mu muhanda birangire, kuko njye naje kubera wowe, sibyo? Wowe niwe mama wanjye. Nigenda bakwakira urye unywe, ndaje tuvugane. Ntabwo nshaka kurya, ntabwo nshaka kurya. Mama ndagukunda, bari bifite byose nagukoreye. Mari tugende. Reka njye kubakingurira aho harakingura. Wowe nawe ari umwana nizeraga, nakunda. Ibintu bindi ni byiza kandi ntabwo nabura kubivuga. Ubuse wowe umva niba Nana nka mama we yaramufasha akamuta, wowe urinde uko utabikora. Ni uzarikira kuvuga uriya mukobwa. Ubundi uriya mukobwa uriya ubonaga bari kuzamushobora. Umuntu w'inshinzi kuri ufata umwana akagenda amuzerereza, urabona bari kuzamushobora. Kakantu ntigafatika, si keza, ubundi bari baragakundiye. Kagira umutima, noneho kagira umutima. Koza baby, ngusabe ikintu kimwe, ntuzongere kuvuga umuntu bita Nadia ndi muri iyi nzu. Ubwo uzahitamo Nadia cyangwa se uhitemo njye. Oya ntabwo nzabikora, ariko ngiye kagashinze none niyo mbitekereje numva isukari izamutse. Subiza ko ngukunda. Nose niyo nkunda wazagabanyije kuvuga nawe. Ntabwo nzongera, sibyo? Nongera kubivuga nzaba ndi kubabaza Hirwa nawe, sibyo? Kinga ujya rero ku amazi yawe uzumuzanire. Bobo. Bobo. Bobo bobo bobo. Reba yatangiye konka intoki kubera wowe. Oh. Abanza uzanire umwana mbere niwe ubanza. Nanjye n'ubundi nari ntuje nuko washikaga ko nicara ngo sinzi iki. Ubundi ndatuje. Kugira ngo ndebe kuri uwo muntu nshaka umuntu akikanga ukamukoresha nyine imirimo y'abantu ngo urebe ko atari umuzima. Nyine njyewe mbwira uteze amatwi. Njyewe wamuhaye kamambira agakuramo ibi bibi ntuzayemeze wagira ngo ahagaze ku musozi wa Sinayi. Mama kugireka. Naretse wa mwana we ndareka kangahe komana. Nyine manje umbwira njye kuzana umwana nagiyeyo. Ramutipe nyine aramunyima. Umuki? Niko yitwa se? Yitwa James. Nana kibanza amazi. Ubundi uri umusaza amazi aramumarira iki? Bakoze. Nyine uwo muhungu nuko utamuzi, agira amahane, ararwana. Ntabwo muzi. Mwarahuye? Nuko rero nyuma yaramereye nabi, yaragiye kumfatiraho n'icyuma. Rero mbura ukuntu nabigenza, ntabwo nari kuza. Wumva ntabwo nari kuza wambwiye ngo ngaruke muzanye, urabyibuka neza arambwiye singaruke muri iyi nzu yawe ntazanye uriya mwana. Wumva kandi nanjye kumujyanaho marika nkubwire, kumujyanaho ntabwo nashaka kumuhereza ngo amugumane, njye nashakaga amafaranga. Mu kibina cya kibina nari ndimo nafashe amafaranga y'abandi, yandi yari yasigaye ku bitaro. Uretse by'amafaranga mubyihoreye, ko wagira ngo ibimenyetso biranga integajoro byose mu byujuje. Hanyuma umaze kugenda umwana amukwimye, hanyuma wowe ujyayo. Nyesi wundi gukomeza nkubwira. Siko navuye kumbwira amafaranga nyine nakubajije. Nyuma ndi kugira ngo wumve ibintu byose nyine unyumve. Yego ndabizi ko nshobora kugusobanurira ibintu bidasobanutse, ariko byumve nyine byose ubyumve. Njye impamvu yo kumusiga hariya nagira ngo ama amafaranga, ari amafaranga yama nari kugenda nkishyura amafaranga y'ikibina nafashe nkajya kwishyura kwa muganga. Urabizi ko ari amafaranga yasigaye nkakubwira ngo nayishyuye, nari nafashe mu kibina cy'abandi bari bamereye nabi. Rero njye numvaga ko ari bitamo amafaranga, ntabwo numvaga ko ari bumugumane. Rero nsubiyeyo kumumwaka aramunyima neza neza, amfatiraho n'icyuma. Njye mbura ukuntu nabigenza, mbura aho njya. Marigana ni wabite usu wumvaga ko njye ndi bugehe, warambwiye ngo ni abanje njya mu muhanda. Uvuye mu muhanda ujya? Nagiye mu muhanda ndabanza ntekereza icyo gukora, ntekereza naho kujya. Ubwo nahise ntekereza kujya ku mushuti wanjye. Inshuti yawe y'Ubugande? Ako si undima, ubundi wowe ujya kubwira Nadia, Shadia I mean, ngo agende kwa Bruno ngo kureba umwana, n'uwo Shadia nyine nkubwira. Ako uriya mukobwa uramureka akagenda ngo ajye kubana n'umwana wanjye, kuma ibyo bintu wakoze ubundi ni ibiki buriya? Uvuze ngo nde? Shadia nose ntabwo mwari muzi ko ari umushuti wanjye, uretse ko ubu ngubu atashyira amafaranga yose yariye. None ushaka kumbwira ko wabaga kwa Shadia? Shadia wa wundi wazanye hano uhora uzahinduye imisatsi. Nuwo mana umwe wandiriye amafaranga namutumye umwana w'umwana wanjye. Mari amafaranga niwe washatse kuyaribwa, ariko ubu sibaho ngaho ukorana deal na Shadia gute? Ariko ubundi none se wamunzaniye uvuga ngo ni inshuti. None se Shadia yaramuzi? Yari wo Shadia wanyu nari muzi. Nese wowe wagiye kumupresenta mama kira irandangare ujya kuyereka mama ngo bigende. Twari twakubuze twataye umutwe, twari kubigenza gute? Nawe yaba ari indangare nta. Hanyuma uramumuha ngo bakinane deal, sibyo? Ariko ibyo bigambo byanyu muvuga bidafoze. Deal ayo mafaranga bakuriye ni ibiki? Nayo nari namutumye ni namuhaye ngo agenda nzanire umwuzukuru wanjye simbone byose nk'inka. Uzi ibyo yagiye gukora hariya? Ngo Shadia barimo arazikina kugira ngo abe umugore muri ruriya rugo ngo angarire uriya mwana. Iriya ndangare ijya kumfatira umwana njyewe. Noneho igitangaje nuko n'umuhungu bari kumwe hariya ni igicucu n'ikigoryi nta nubwo azi n'ubwenge. Ntabwo azi kureba mu maso y'umukobwa ngo amenye uyu ni umukobwa nashyira mu rugo, uyu ni umukobwa w'ikirara w'ikirumbo. Uriya ajya kumfatira umwana. Hari ibirara bibarenze. Njye ntabwo nageza aho uriya mukobwa. Ubwo se wowe utorongeye ujya kubayo, wari ugiye kuba uwemeye ko ari icyo kirara. Nari nabuze icyo nkora. Nari nabuze aho njya. Urabona uza kwihuta uragiye. Uri utaronsize mu mazi abira. Ntabwo ari wahamagaye Shadia hano bwa mbere aza hano. None ngiye ko nari ko Shadia ari inshuti y'uyu nari nzi ko ibyo byose ari amafaranga yamaze kurya umubare wayo. Zose nizo kwizera wowe. Kandi we ntabwo ujya wumva. Wese wagiye nuko wizeye kamatara kurya amafaranga ubundi buri mu biki? Ugira ubwenge bundi wowe. Amafaranga yanjye ariye ntabwo ari we ntandaro y'amafaranga yanjye. Wumva ibintu byose bagiye kubishyira. Bagiye kubigushyira ntabwo ari wamuzanye hano. Ubwo mubaza inshuti none amafaranga yanjye araboneka ate? Njye namenye gute ko ari inshuti ye mu bazungu. We yagiye kujya bigiye kuba inshuro ya kabiri bamuha muri amafaranga. Hari uwo witwa Kamatari ngo yagiye kumwizera ngo ni umushuti wanjye. Iyaba bariyagaye ayanjye baragaruka ati. Noneho wagiye kujya kuri uwo mukobwa atari inshuti yawe. Nese mwizeraga uyu inshuti ariko uzi ukuntu tubana n'izo nshuti. Uzi ukuntu tuba tubaye. Makaze mukora amafuti ngo murangiza mwigire ba Akuma ubundi wowe wajye kwizera uriya mukobwa kutajya wizera ubundi abakobwa byakugendekeye 500,000 byose ma. Niba ari nacanganyikiwe nakubuze nabuze n'umwana n'iyi nzu ntago nayitanga mukagaruka. Ibintu ni iki? Ibintu bihurira he n'amaraso yanjye? Nkumbure na kadoye nzajya kwibukiraho ngo mbitse amafaranga mu nzu. Ntabwo ari wari umunsi arambwira ngo ni umuntu yizeye ngo ni inshuti yawe, wagira ngo nkore iki? Ahubwo icyo gukora ni kimwe. Ndashaka guhamagara uriya mukobwa hano akansubiza amafaranga yanjye cyangwa mukamumpera ikigwa. Ntabwo uriya mukobwa ni Rupita. Mva nkubwire, ndumva nshaka nanjye kongera kumusubiramo kabisa. Ubu mpavuye twakinyiza inkundura sunze se. Aho ndashaka aze hano noneho uriya mutwe ndumva ndi bukureho. Akosema none se ubundi tumukubita amafaranga aratusubiza? Ahubwo twabigenza gute kugira ngo aduhare amafaranga? Byose utamenya yicara. Kuko ndamurya ingoto. Kuko ashobora no kuza kugaruka mu yindi shusho imeze nk'iya rusoferi. Nawe ko mwizera. Mbese yitwa Shadi. Nawe biguha isomo, ntukazajya wizera umuntu wese ubonye. Tutangire twitanira mwana. We! Mwiri wa Kibondo. Gahunda si uyigeze. None se baza kubona akanya unyarukire hano mu rugo. Nyine mba ntekereje ko hari utundi tuntu waba ukeneye nk'utwo two kujyana ayo mapampa, wenda ukaba wenda ibyo kwisiga byashize kugira ngo nyine ukomeze ukore akazi neza witonze ukeye, ibyo ujyana ubijyana ibintu byose biri ngombwa kuboneka. Erega nawe mba ndi kugutekerezaho kuko kiriya gikorwa ugiye kunkorera n'indashyikirwa. Rwose uze kunyaruka ubonera akanya urambwira uje. Nyine nshaka kuba ndi mu baturanyi, wowe nujya guhaguruka uje urambwira uti ndaje, hanyuma twiteza duhure. Singishaka ko tuvugane n'abantu benshi babyumva, buriya n'uriya mukobwa wanjye niyo mpamvu kenshi mba namusohoye. Sawa sawa. Imana ikomeze ikurinde. Umunsi mwiza. Turamuyiharama. Murekaze yinjira hano muze kwita mu maraga. Ku irembo mufunge. N'igikari mufunge. Umva ariko umenye ko ari kubana n'umwana wanjye ubu ubona ukamugiriye nabi. Arajya mureba nka televiziyo. Uko ubundi wowe warasaze. Ubu ntabwo Kamatari yaguhaye isomo. Wagira ngo mbigenze nti? Ko mama yendaga kunkuramo umwuka. Ibyo byo kunshaka ndabyumva, ariko se kujya kumwizera mpaka aho mama amuha amafaranga. Iyo diri bajya kwekina njye ntabwo nari mpari. Nabyumvise byarangiye. Ariko wari kumubwira uriya ni mama history akunda amafaranga kandi ni ikicucu. Mama umuzi yaguha umwanya. Ahubwo nawe mbwira ukuntu ufite umwana ufite ba papa babiri. Cyakoze nawe ntusanzwe. Baje. Babiri sawa. Ndetse muri bari. Ngaho. Nawe urashaka indase? Nyine mbwira byagenze gute kugira ngo uzindure yabaye aha ngaha ariko bari batwisha ahubwo ari kuza ureba imirambo. Nari ndasubije James bose kimwe baranize mama bendaga kumukuramo umwuka. Ndamunize abo bagabo bawe. Abagabo banjye se ninde mugabo wanjye muri bari? Zangirwa papa w'umwana wawe. Nako ntiwamenya ngo ni papa we cyangwa papa we ni uwuhe. Hari abantu rero bakura bagatekereza ko ubundi ukundana n'abantu bameze kuriya n'abana b'abandi bakabafata uko babonye bakafata gusa. Nse ko numva uri guca ku ruhande bimeze bityo. Urabisha simbezera kandi n'ibicucu bya biri mu bugoryi.